murojo muntu uyu yagucyotera matera y'ubucyafu uyu uyu murojo gabwiga ine mbarambamba hotel rina mamu mabana ariwo uyu bongo bo yari mutugura wenda ne muri yari mutugura uyu mbarambamba uyu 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 bongo mboya ina ndo muri yari uyu uyu mbarambamba eh ariya boxeli ge gere ayi bono kuno maitera kimwe te mbarambamba rakine mbarambamba iwo maitera no mwana muziki lakini na kiyoko rawo kubaye Aya na Anyway.